Aba bagororwa n'imfungwa bo muri gereza Nyarugenge barimo n'abagize uruhare muri genocide yakorewe abatutsi ndetse bagahamwa n'icyaha bamwe banagisabiye n'imbabazi. Ubwo urwego rw'igihugu rushinzwe imfungwa n'abagororwa RCS rwatangizaga icyumweru cyo kwibuka, abatanze ubuhamya bavuze ko kwibuka ari igikorwa cyo gusubiza agaciro inzirakarengane z'abatutsi bishwe mu mwaka w'1994. Naho dusingiza Imana Israel wahoze ari konse wa segiteye ya Rwabicuma mu cyahoze ari komine ya Nyabisindu, ubu wakatiwe imyaka 22, yemeza ko genocide yateguwe hashingiwe ku bitekerezo by'urwango. Numva ko nkwiye kubyihana nkabisabira n'imbabazi abanyarwanda, nkabisabira imbabazi imiryango nahe mukiye ndetse n'Imana. Icyo gihe numvise nduhutse ko nanjye imvuyemo. Genocide ni ikintu cyateguwe kandi gishyirwa mu bikorwa biturutse ku ngengabitekerezo ya genocide bari bafite. Uyu munsi wa none rero ntabwo yakongiye kubaho, yagombye gucika burundu, ahubwo twese tugahuriza tugatariza umugozi umwe tukashyigikira umwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda. Ubuyobozi bw'urwego rushinzwe imfungwa n'abagororwa RCS buvuga ko kumenya ingaruka za genocide nk'abanyarwanda binyuze mu biganiro bahabwa muri iki cyumweru cyo kwibuka genocide yakorewe abatutsi ngo niwo muti wo kwamagana abagihakana bakanapfobya genocide. CGP George Rwigamba, komiseri mukuru w'urwego rw'igihugu rushinzwe imfungwa n'abagororwa, avuga ko u Rwanda rwatakaje abanyabwenge n'ingufu nyinshi, bityo ngo abasigaye bakwiye gusenyera umugozi umwe bakiyubakira igihugu. Izo mbaraga zakoreshejwe zikigisha abantu kwangana, kugeza ku ndunduro zikigisha abantu kwicana, iyo ziza gukoreshwa mu kubanisha abanyarwanda, mu kubakundanisha, mu gukora ibikorwa bibateza imbere, uyu munsi aho twari kuba tugeze. CGP George Rwigamba kanguriye imfungwa n'abagororwa kuzarangwa n'ubunyangamugayo bakifatanya n'abanyarwanda bose mu bikorwa byo kwibuka. Kwibuka muri gereza ya Nyarugenge izwi ku izina rya 1930 ku nshuro ya 22, abagororwa n'imfungwa intero ni imwe, turwanye urwango, twese turi abanyarwanda kuko turavukana. Jean Paul Turatsinze, Televiziyo Rwanda, i Kigali.